Ikaze nshuti z'akadasohoka, ndabakiriye ku muyoboro wanyu wa Pero TV News, nkaba ngiye gusubiza abanyamuryango b'uyu muryango basabye lisite y'indirimbo za Diamond. Nakozeho icyegeranyo cy'amateka ya Diamond Platnumz, nabonye mwarabikunze cyane, mwarakoze cyane, ngiye kubagezaho indirimbo abakunzi n'abafana be. Ni byiza cyane ko muzimenya kugira ngo muzajye mubona ukuntu muzishakisha hano ku mbuga nkoranyambaga. Twagiye, indirimbo ya mbere nabayitemo bayita "Sikomi". Sikomi ni Igiswahili. Iya kabiri bakayita "Yatapita". Sikomi isobanura ngo simva ku izima, Yatapita isobanura ngo byararangiye. Hakaza indi bita "Matatizo", ikibazo cyangwa se ibibazo, Matatizo. Twakomeje, iyo bita "Okay", ni byiza, cyangwa se iyo bita "Okay" nayo wayishakisha ukayibona. Iyo bita "Wonder" nayo wayibona. Indi bita "Wonder", hakaza "Jeje". "Jeje" nayo wayishakisha ukayibona. Hakaza "Zuchu", nayo yarayikoze "Zuchu". Hakaza ende "Historique". "Historique" na Nianzeje, okay, n'izindi nyinshi cyane ndaje mbabwire izindi. Mboneyeho kubabwira ngo mbashimira abantu mwese mwinjiye muri uyu muryango, mwarakoze cyane. Umuryango wa Gen Z ni abantu, ndabakiriye Gen Z mwese, ni abantu bazi amakuru nyine, bazi aho isi igeze, bagendana na vision, nibo mvuga bita Gen Z. Ninjya mvuga ngo Gen Z mwese ndabakiriye, muzajye mumenya ibyo mvuze. Okay, mukore like, nzabakorera n'izindi ndirimbo zose kuko mfite indirimbo zigera, videwo ya uploadinze zigera mu 1000 n'imisago, nzajya mbagezaho izitandukanye. Abantu muri bashya hano kuri uyu muyoboro, mukore subscribe, mukore na like kugira ngo mbone ko mwakunze videwo, hari icyo bafashije, ni byiza cyane. Mukore like, mucommentinge, mwandike mu bitekerezo byanyu, birakenewe, ni iby'agaciro cyane. Abantu bashya mukore subscribe, comment kugira ngo muzabone notification cyangwa se mu gihe tuzaba twauploadinze videwo. Twigisha Icyongereza hano, tuvuga amakuru ku isi yose, cyane cyane mu bihugu byo muri Afurika, tukagera no hanze hose, amakuru yaba ay'intambara ziba ziri kubera ku isi. Twagiye dukora ibyegeranyo n'amavidewo atandukanye, wayasanga hano kuri uyu muyoboro. Ni igisubizo uyu muryango wanyu nk'uko benshi bawisemo.